twicaranye ku ntebe tuvuga ibyenda ndogozi yoho ndagutsinda by'abakuru twicaranye ku ntebe tuvuga ibyenda ndogozi yoho ndagutsinda by'abakuru. Nibyo yari umubyeyi, yari umufana w'umupira w'amaguru bidasanzwe. Urakaza uwanywero yoho mbega ugiye kuzasaza. Isi ya none biragoye kubona umukecuru w'imyaka isaga 100 wambara jezi y'ikipe akisiga amarange ku matama agafata vuzera nyamara n'ingingo zimwe na zimwe nk'amenyo imyaka yarazitwaye. Yarakunzwe byo birazwi, yaba umuto cyangwa umukuru bose bamukundaga. Afatwa nka nyirakuru w'abasportifu bose. Yakundaga mukura Victory Sport bidasanzwe. Imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yacu bavandimwe ndamukirisitu pe mukura ndayikunda ndayikunda nzayitetesha itera ishema narutema ikirere tuzayigure. None se narutema ikirere muzayigure kubwawe nk'iyo mukura yatsinze uba mva umeze ute? Ninjye nigerewe nkajya mu ijuru, ariko iyo mukura yatsinzwe ndarwara pe sineguka. Urwara iki? Malariya yigize nabi. Nisi uba mva umeze gute? Umva ngwira malariya ngahera mu buriri no kurya sinjye no kunywa sinjye. Ariko yatsinze se? Iyo yatsinze sha turabyina tukishima tukaririmba ibaza akadiyondondoza we. Biragaragara yuko mukecuru ukunda mukura cyane. Ndayikunda cyane. Kera iyo yatsindaga no kubyaga ukiri umukobwa ahubwo ntabwo hari ibitaramakuru bigenda bitubwira. Ariko ubu ngubu noneho ibitaramakuru birahari kuri radiyo Rwanda. Mukecuru none se kera bwo iyo mukura yatsindaga ukiri umukobwa ntabwo wishimaga nk'uko yabishimaga? Ingariye n'akadiho ngo nzagutetesha ngutera ishema naruteye mu kirere tuzayigura munjyana imparamba awiriwe munjyana imparamba. Ibi byatumye bamwita mama mukura kubwo gukunda cyane ekipe ya Mukura Victory Sport. Ibintu yafataga nk'ishema kuri we. Amazina ye yitwa Maderene Mukanemeye. Yavukiye mu murenge wa Save mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo. Papa we yitwaga Munyuragungu Paul, mama we akitwa Bisetsa Teresia. Maderene Mukanemeye yavukanye na musaza w'umwe nawe aza kwitaba Imana. Mu bantu bakiriho kuri ubu nta muntu n'umwe uzi igihe cya nyacyo mukecuru Mukanemeye Maderene yavukiyeho. Ubajije wese aragereranya, ariko bagahuriza hagati y'umwaka w'1942 n'umwaka w'1946. Gusa ubwo twaganiraga mu mwaka w'2019 Maderene Mukanemeye yatubwiye ko yavutse mu mwaka w'1925. Bivuze ko kuri ubu yabasatira imyaka 100. Mukanemeye yabyirutse nk'abandi bana babyirukaga muri iyo myaka. Gusa nk'umukobwa wari ukiri muto ngo yatunguraga abantu benshi, kuko kubona umukobwa w'icyo gihe wakinaga umupira ngo byabaga ari gake. Gusa ngo Mukanemeye Maderene we terwaga ishema no gukina umupira w'amaguru. Ngo atangiye gukura kwa kundi umukobwa batangiye gupfundura utubere. Mukanemeye Maderene yagiye ahagarika gake gake ibyo gukina umupira w'amaguru, ahubwo ngo akajya kubivuga kureba uko basaza be bakinaga umupira icyo gihe. Ntezumuremyi Veneranda
ni umukecuru wakuranye na Mukanemiye Madeleine, barabanye yewe n'ubu arinze yitaba Imana bakibana mu nzu imwe. Avuga ko gukunda umupira kwa Madeleine Mukanemiye atari iby'ubu. Gutangira ko umupira yabanjije kuba ahantu igitarama ngo cyantongwe ko yajyaga ambwira, atangirira aho ngaho igitarama cyantongwe, ariko mu buto bwe n'umupira yarawujyagamo kuko yajyaga bimbwira ati ntabwo nzatatira igihango cya Mukura, ati Mukura narayikunze kuva kera. Akiri umukobwa mutoya yaragendaga bakajya n'i Kigali kukuba gufana ngo Mukura yakinnye, ngo Mukura na Stade ngo bagiye Kigali muri gukina umupira wo muri Mukura, ariko nimba barawukinaga nimba ko ari ukogeza ntabwo mbizi, ntabwo ari iby'ubu pe. Abimaranye igihe n'ubu kugeze na n'ubu apfuye yitahiye yagira ati ejo Mukura izakina, agakaraba mu gitondo Mukura agafata akabando ke, najya kubona nkabona agarutse mwamusize utuntu twatundi twabena no ku maboko. Ese ko bagusize utwo tuntu? Ati yewe, ati nyine ni ngombwa bagomba kunsiga. Yakundaga umupira ku buryo budasanzwe. Ndi umunyeshuri twakinaga umupira wa Mukura. Mukura abakobwa. Ukiri n'umukobwa akina umupira. Ngoma ya Rudahigo. Twakubita ibiboko. Ariko kubera icyo babaga batagu mwanasize kuko ntiyigeze agira umugisha w'urubyaro. Yafataga abakinnyi bamukura nk'abana be uko izina rye ryabivugaga, Mama Mukura. Bimwe mu bibazo abantu bajyaga bibaza uyu mubyeyi birimo ibi bikurikira. Iyo ugira umupira ugasanga niwe mukecuru nyine hari abandi n'abana bawe, wumva bimeze bite? numva nishimye. Yehova we. Ese mukecuru wumva nta pfunwe biguteye kuba ari we mukera ku kibuga? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Mukecuru iyo ugiye ku kibuga ubundi barakwishyuza? Ntawe wishyuza. Ntawe umpagarika. Nambaye ingofero yanjye, nambaye n'igitambaro, bafata neza bakambwira bati tambuka mukecuru. Ukagenda ugafana ikipe yawe ya Mukura. Nese mukecuru wumva uzafana Mukura ryari? Kugeza igihe nzapfira. Nibyo koko batandukanyijwe n'urupfu. Imana iri mu